Ushatse kuvuga? Keza ameze uko. Ari hanze kukwereka gusa. Uzarindira bikwibwirira. Nize wakuye. Erega ubwo ndagiye. Nsanga bari kumwe muri sala. Ya mufashore ka ntiwarebere gurukunda ari danje. Ndamubwira. Ntago uyu muntu namwe. Numvaga wenda ari nkuje kwishyuza ibishingwe. Uriko manona. Ahitambwira. Ngoma. Ngo nyine ngurabona. Cyetse iyo yibese nabwo mba abari ukwibeta nawe ndi muntu nwa hano. Cyakoza vike nawe nabonye ari umumanyura amazi cyane. Ntabwo nari nzi ko ari ibyo byakurakaje ubu igihe cyose wari umaze urakaye n'icyo kintu cya cyakurakaje wanakino n'undi. None se wowe iyi gahunda yo nasohoka kwita wowe uri hano ngire ibyo nkubwira ndaza kugenda nasangahe mukanye ariko mbere yuko ngenda uriya musore keza yazanye hano wari wongera kumuca iryera bimeze bite wangiye nuko nimbaza ibyabariye rwose ntabwo meretse kumubona. Ntabwo se arakuganiriza ngo akubwire ko yenda kuzagaruka hano? Subizi ko najya mvugana na Keza kweri. Keza ntabwo tukivugana. Nakomeza guhana n'iriya Marine ye. Ariko buriya ni iki kintu tuzakora kugira ngo amureke? Buriya ufite umukobwa igicucu. Wajye ubana mu rose uracyari igice akunda Keza sinabikubwiye bikambwira ngo cyagiye iki gihugu kirimo gushuka wowe umwiki wowe yagiye umwiki se umwiki wa mayiki wowe muntu utabasha no kwiyogoshesha ubwanwa ngo ngo anweke wambabari utanzamuri sukari bro sibyo yanga oya mbabarira mbabara keza mbabarira mbabaye nje barakunshinze ngo nkontrole none utangiye kuza ubu ha ngo ngweke fata inzira ujya nibyo vuye ku fata inzira nje nje nkusize ahubwo ngo rutuje keza ngwino keza ngwino iki gihungu cyare kugushuka remo reba ukuntu urimo kuneza urimo kuneza uyu mujyanji yiwanye kwiki agomba kubikora ku buryo ewana agomba kumureka ntabwo uriya muntu atuzira mu muryango ye se kiriya ni igiki umva noneho ibaze ariko uriya ari umukwe wanjye abaturanyi noneho ukuntu batajyaga we ukuntu yishongoraga ngo afite abakobwa beza ariko reba umukwe yazanye ye baba we umva aho kugira ngo ye abe umukwe wanjye uzi ikintu namukorera ahubwo tujya inama itari agakecuru njye nshaka ko Keza yibagirwa iriya Marine Keza do ndabivuga buretse wowe narabikubwiye ngo uri inshuti nanjye uraha nutandanira aka nutandana ahubwo cyawe buretse ikintagari bundi ikintagari gifite imyaka ingahe umva ndabivuga ke ndabivuga cyereka nunzanira akabombo ko ugati wakomeje inzira yawe nkomeze inzira uraza ari kuri mu rusaku nawe uzi ibyo wisobanuraho mureke twigendere ubundi reka mbanze uye mureke uretse gato ura ni umukozi wanyu ni umuherezi wanyu ni iki kiwanyu mureke
kubigenza ariko mama nakuntu twazamureka akaza hano twarangiza tukamubwira koko tukamubwira agomba kutuvira ku mukobwa mama urabizi nimba ari umuntu woba azakubaha nuba bishyizemo umujinya ukanamwiraga kutamutere muri famiye ndabizi ko azakumvira akahita agenda ewana tukamwirukana muri uru rugo tukamubwira ati nituramuka tubonye muri kumwe cyangwa tukumva mufitanye indi kuri urwo rugo bizagera habi none se ikibazo ashobora kuba asigaye keza ahurira nawe ahandi hantu atari hano mu rugo kuko ntagaheruka kuza hano azaza gute bizagenda gute ngaho ngira inama yuko bizagenda ma Njye ndabizi yuko nijijishije nkamuvugisha kuri telefone ye ndabizi ko mvuga neza neza nka keza nta muntu wabasha kudutandukanya usibye wowe ndamutse muvugisha kuri telefone ndabizi yuko yagiye ngo ni keza akaza hano ngamubwira ati ndagushaka byihutirwa nkagerageza nkakoresha nyine nkagerageza nkavuga nkawe arangiza ariko se mva nkubwire kubera ko wigeze kujya kumureba wowe uzigire nka keza neza wambara imyenda ye nurangiza umuhamagara kuri telefone numero ze urazifite abo nazibura yes wowe uzazirebe wambara imyenda ya keza nurangiza umuhamagare ase hano tugushishurira umuhungu umva tumushishure handi uretse wako kantu gakore ubundi nzakwereka Tu ai niște oameni. Ariko nyine nago bari mu mukingo nawe no kagira ibikabyo. Mukingo bitandukanye no kwa mukingo se yamufashe gutya amufata z'urundi yaramukoye. Umuntu rwarasaze we. Uzi ko nuri ya mama bifashe none aramwije. Amuveho. Wena namubwira nawe. Nyine mani ntago ari kuri ari kubigenza kuri iki ginga mani. Ubuze tuba wanyoheje. Inde. Wowe nyine. Ndakugeze ndakuruta. Kandi giye kwitekera kumenya ko ari wanyoheje. Fresh man, urero nibyo nakubwiraga man. Ugiye kureba icyana kimpuze n'ababyeyi. Ingwe? Uburagiye kabisa ubundagiye nyine tu ku kabisa ababyeyi bambone rukumva bone. Ariko ikibazo kujyawe narive. Ahubwo ni ubyo wambaye man. Ushatse kuvuga iki man? Ubyo wambaye nk'iki ikote ni iki? Ya n'uzana ibintu byamamara ikote rurenze wakintu. Ariko nawe umuntu ugiye kureba icyana iwabo. Eh. Kandi
Ani njia wasa kwa mani wana kufata wenda temu mkwe ni iti. No, nesuru mvanyine wago mba kumfata kuti. No, sewe urabji iza ya kwa kufata. Fofofo. Sewe kwa mwenda. Oh ya, vila kuwe. Nika njia na vamo mkwe ni iti wachino. Nesu na wazi kumita ima. Ngambu vino utaji. Ah, usi mani vite vya mani. Umbangi vino mbusa ni mani. Ujenda uamza ingulicha mani wata vatino. Ura musiru tuza ni mwurugo ni ichira. Wajaj. Oya ni no numuryango uyubashye nako ibyo bintu babijyamo. Asubindi ikumubaza. Ugiye kumuhamagara. Wigize nde keza. Umuhamagare atebuke yuko umukeneye. Sibyo? Nje ndamubwira yuko ugiye kugenda byihutirwa nawe itaza byihutirwa. Aha. Ariko se nahagera. Turabigenza dute. Njewe, ndambara nga keza. Iwana, urareba ko nacyo gipini ndakivanyemo. Nakivanyemo, bya bikomo byanjye byose nabivanyemo. Ndambara miti, ndategamo agatambaro ka keza. Ushyiremo kugira ngo atagira ikintu na kimwe arabuka yuko atari keza. Yego. Naho imivugire yo muvuga kimwe ntago ari bugusobanukirwe neza. Oh baby. Bonfo ntabwo atangiye kurerembura ya maso yawe kandi we ntago ajya arerembura. Nizi uri kumwe na Shiro wawe umeze utangira turebe. Shiri? Buryo ubwo no kumukatira. Ni nibagiwe. No kumukatira wa kintu. Numvaga ubwo ngiye kugirana nawe. Okay. Ubwo no kumukatira. Ndira umukobwa umutekereza iki cyangwa wumva uri gupanga iki kuri umukobwa umukobwa ushatse kuvuga icyo ngo ni ukwirira se cyangwa no kuvuga ati bizamuta amagoma ari mugira umugore ah man ufite gahunda nawe ntabwo uramenya man man uri umubebe umufiteho man imishinga iri hejuru cyane ubwo ngo ari ukuntu urukumva ari kuri man ishobora kunaga iki kavuga ati none iki kisane cyangire kagitakariza makara ariko ni man izabyikorera nani mwita ntagwira nyine ndavuga akantu kagace uramubwira man ntagwira kamane ugahita mutamo fo no guhita munaga mu magoto ugahita rero uburyo wambaye nyine ntabwo ari umugiye man umuntu bafata nka sebu Mani nta birenze mane ikibazo cyane mane nyine byo njya mbabwira urumva ubundi ukomeje ubuzima mane nawe burakugora ahubwo none urumva reka ngiye ncomoke kuko mukanya aramaze kumpamagara aya mane ariko nawe ushaka kugira ngendura mane hindura imye ihimbye ngutiza nange shati se basi kugenda ukamba ariko ukagenda usa neza nubwo ari nzaga kode ni mpamvu nawe wamateye hano najya mubwire yuko byanjye nawe tubishobotse Keza sajya baseriye guri cyane kibazo. Ako keza uyobewe yuko ari umurokore. Yigire nyine nk'umurokore. Ako ndabishobora ndabizima. Ngaho. Zuba. Zuba nyine najya nkubwire yuko tutagishobokanye nyine urebye. Ibyo bintu biratuma hazino kwa keza. Umva nkubwire rero. Wenda abona uri mu mandazi. Dore ukuntu biri bugende nahagera uramwakira nyine nka kwa kundi keza ajya mwakira umuzanira icyo kunywa si byo unyizeye ndaza icyo ari kunywa ariko ntakundi inzoga akunda inzoga cyangwa tumuheje kuko ndibuka cyagiye mbasagara ari kunywa icyo twamuha cyose ariko nkaje ari kunywa yari yayanze icyo twamuha cyose wowe ukimutegurire ndaje mwuhagire ashobora kuba atanaheruka gukaraba ntabwo aheruka gukaraba ibyo bindekire ngiye ndabishobora ahubwo twibaze ngo keza turamwohereza he mana ukubona ko nyine nawe ugera ugahita wakumveka akavati cyazi umusore wumva nkubwira nimba ari umuntu wizeye yendi yizeye mana kuko ngiye yoye urukundo bifite izo confidence za dandi urumva mbebe aranyemera wakina nyine kuba kwemera mba mbibona nakwemera bya dandi ariko nawe uburyo wambaye ntabwo wahita kwakira neza ahubwo ni kamwereke ubundi noreka ngiye nsimbuke si byo se ubwo ngubwo noneho turaza guhuza ariko next mane nusubira bizambwire ngo utize naka gashati wenda ugende usa neza wafata gutyo wakira ariko nari nyine nuko wacu yagiye mu kazi turamuhamagara turamubwira ko hari amadokima yohereje kandi umumotari ageze hafi agenda agikuyazana
Wowe ikintu uri bukoremo amatelefone yacu ugomba kuba uyafite kuko ndabizi ashobora kuhagera umumotari yatinda kuza akaba yaduhamagara ati namubuze urabizi afitanye gahunda urabyumva nawe araba ari kwihuta avuga ati umumotari banyujije kuko naramubona ndashaka gutangaruka ikintu uri bukore ugomba kujya umwitaba ukavuga ati uribeshye ukava utazizanye ntugerere hano Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale. Ndashe nibongera gusubirana na Keza nzabireba none ugira ikibazo mana ngiye ngiye kugenda ariyo twumva ariko mana ihari nabonye namwe nameze nk'umwana wo kwa Pasteline niki oya shatse uwa komana ubiti ngiye kugashaka nari bigashaka mana usimire pora sante pro ari ibyo turi ko uje natengera nyine mana ubwire eh zanye ndacisha mu niki ngiye nyine yavuga ati eh nyine uraninga cyane ikibazo bro Mă, ce am gândit? Nyine ambwiye ngo amaze kwitegura agiye kuza kandi ashobora kugasanga no mutari ubizanye kandi ni hano haruguru hari kuri rya pironi ntuhazi hariya ni hugiye kubizana rero umu mutari butuvugana ahubwo arahageze gira vuba vuba nyaruka rwose ntagutinda manizere ko umu mutari yahageze naza kugenda zuba wanje akaza kambo asimwana ubwo wowe koko ubwo urumva ndimo kukubeshya ese nakwemera ko aza akakubura Gira cu el, nu e cum o vizi, șomotarul nu e cum o vizi. E, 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 e